Yo, ndaza kujyaho nubwo naciyeho gutyo muri bijyanye, nkavuga ati nari ndi gusubira mu masomo, nabarebaga, nafashe akavido nkakwereka se. Bwihorere, reka animateri nyine ibyo animateri hano mu kigo, erega umuntu yicaye izo animateri ubu ngubu ko yamfasha nkagira icyo mbona hano ku ishuri. Nawe uri umunyeshuri. Hari na urabizi, ubutaha navuga ko nshaka kuzazana akantu, hari n'akaza. Wakazanye ugize ko Akantu si keza. Yewe, nushaka ukihorera. Basi mfashe ugafate, ureba neza aho gahora igeze. Ah, si uyu mwana se nambona uriya mwana ko abonye atangiye kwigira kuriya, kandi mbona asa neza we. Kariya kana ariko naje mwiteho, naje mwiteho, nabonye ko asa neza, buriya kazajya kagira ikintu kamarira, ko nabonye n'ubundi ibyana byigamo hano byose ni ibisabune gusa. Naje mwiteho, kugurira ku gatelefone, nimara kukamugurira nzajye muhamagara duhanahana amakuru, ku buryo nibajya nko kuryama ahita nkahamagara gahita kansanga iwanjye ruguru iriya. Ndaje nkiteho uko nabonye na duwaye nawe ntazi, hari igihe ashobora kuneza abantu. Baratwara ubundi bano bakobwa bo mu kino kigo batazi gukora amasuku, baba bajya bikorera iki? Bazi amafaranga ukuntu bisa. Bano bakobwa buriya ni ubushinzi bwose, uretse ndaje murare nabo ubushinzi ni uko nabushinga ku bahungu butazi no gukora isuku. Urakora ibyo papa wanyereka aho ukuntu hameze ushinze, ariko buretse baramuha arimo ati namubonye nabushaka. Matiri bite? Komera. Aho ubundi iki kigo munsi kirimo turi twembira, aho wowe wibereye mu dukobwa twa hano watumaze. Ati wasi umunwa. Kano naho wakitwara ngo ngo ugateta akaruru. K'akanyeshuri. Mateka nkubaze. Ati ibyo bintu bivanye imbabare mbwibyo bari Aya rero urabizi kugira ngo ntabyo tubizeyeho tutazaba turi muri staff kuva master abituganirijeho. Njye ntabwo njya Mbwira ntabikunda. Mbizi ko kariya kana rero ngo ni hano kariya kana karacyari gatoya, ibaze rero nujya gufunga uzi iyo bakatira 25 cyangwa atari 30. Atambwira ari materi rwose, we kwejejesha we kwegeranya inyigisho aha. Kariya kana rero udukobwa two muri kino kigo watuyobora, udukobwa twiza turi kuza. Ntugahese ko nawe animatrice numva ufite n'umunwa. Aha ari materi Ariko rwose. Animatrice ubundi kamwibariza, ubundi ugira umugabo? Mbese uragasanga njyewe uragasanga nta mugabo ugira. Animatrice ugira umugabo? Ngenda mugira pe. Wavuye hirya za Cyangugu, ubu wavuye Cyangugu. Njyewe cyangwa ngufite amashaga nk'ayo ufite, abantu bameze nk'aho baba baturutse ahantu bakunda. None se ugira umugabo we? Ndamugira nyine, uragira ngo. Warabyaye? Arabatega. Ese ko twabwiye duciringa ukaba ufite umwana n'umugabo ufite abana? Njye naje mu kazi, ntabwo naje kwirirwa nshingana bari moteri. Icya mbere cyo umugabo wanjye urumva arampagisha, icyo nshaka ni amafaranga yo kugira ngo nite ku rugo rwanjye. Nimba kandi nawe usanga umuntu ufite umugore nuko ugera mu basore nawe ukwigeranya n'umusore. Iyo sindashaka. Usanga umuntu uva mu bwere bati uzi ushaka, usanga ari ubwo ari ba bantu basize abagore mu cyaro n'abana bagiye bakigira abasore. Reka musetse rero, nubwo ibyo bikubwiyeho, ahubwo ibyo bintu ubigire ngirwa n'urugero rutoya. Hari abagabo bava mu cyaro basize abagore n'abana bageze muri bangahe, bagera mu mujyi bakigira insongi, ubu ubupantaro buki bwose, bakirirwa babeshya abasore, babeshya abakobwa bandi ngo ni abasore. Umva nkubwire animatrice. Ubu nawe ugiye kubeshya utwana twandi wowe baba babohereje ngo baze kwiga. Animatrice, ngiye reka nkubwire Noneho ikintu. ugiye kwirirwa babeshya. Reka nkubwire ikibazo ngiye ndi kubona muri kino Ubyaye kigo. gatanu. Reka nkubwire ikibazo ndi kubona muri kino kigo. Abanyeshuri bari hano mu kigo ntabwo bari kumva, ntabwo bari kumva. Ubwo niwe uri kwisura. Uhereye kuri kariya gakobwa ngo ni Ana. Ayayayayayay. Urumva? Ariko bari niwe utakatumva. Ariko usibye na Ana n'abandi bose n'abandi, ese doje bundi sinamufashe? Siko ejo bundi nafashe doje afite telefone ari kwivugira. Uzi. Gusa namubwiye yuko niyongera nzabikora. Abakobwa banjye niwe uri gutuma bansuzugura. Eh? Ati gute? Eh. Nta kuntu wakwirirwa wabeshya ngo ni beza, ukirirwa ubabwira ko bakunda, noneho umara kwashuka bakora kwumva ko ari beza. Ibaze umukobwa wiga mu wa kangahe natangira kubona ayo matera amutereta, arumva ko ari mwiza arenze n'igihe ikintu umubwira ntakimwe. Umva, maestro yampamagaye ambwira ko saa 5 zuzuye Reka kubayeho bakaza. Hari inama. Wasanga ariho bagiye Nagira kwicara. ngo tugende tujye mu nama twumve. Ubwo ni ibyawe reka. Oya, nise zikariye, wasanga ari bya bijyanye n'imirire. Imirire. Imirire hano mu kigo. Etanda nta kibazo. Ahubwo wareka tukagenda tukajya muri iyo nama tukumva uko bimeze. Leta ndasubiye. Ahubwo ko nkubwira inama, ushobora gusanga ari uko wajugunya ikigo n'abakobwa b'abandi. Ahubwo wasanga ari ugiye kuneza. Ibikorwa bitana hari bisanzwe gukora amasuku. Kuwa gatandatu muri weekend uzababwire bakore muri imbere ya dorotwari zabo. Nanjye abahungu uzababwira ngo uzababwire. bakore isukura. Gusa uri guteta udukobwa twahangaha. Ubundi ko numva uri kubinshinja, tujye mu nama. Aha tugenda rwose, kugendana nawe muri ako kwitwara nawe ariho bari kwiga, naho ubundi. Ako se ubundi wowe du ubundi urabona animateri ni pani. Ariko animateur ufite ikibazo ingofero. Umva nkubwire rero, ako ubundi kamubaze, uyu ni mukuru wawe, ni mwene wanyu. Ariko ingofero umunsi bari weekend umuntu ahabyita nimba umuntu agomba kwikinga Uri ubwonko. kubwira animateri kugira ngo ugende wabimbwira. Animateur nta kibazo gihari. Ubonye se bakomeje kujya mu rugamba. Umvugisha mvugane n'umuntu. Ko yitwa neza mu kigo animateur. Hano. Ajya ibyo bigofero njye simbishaka, ibyo nguzajya ubyambara ugeze iwanyu kwande. Nta kibazo. Ba so na ntabwo nyoko. ngiye kuyambara. Hano mu kigo ni discipline dushaka rero, na animateri bari kwigiye muri buriya njye animateri nuko ngenda animateri nta nshingano mfite ahangaha, ariko njyewe Ubwo animateur nawe byose ngiye kujya animateur mbyivanga. Yamba agenda zimucishamo ejo bundi nakase hari inyuma usanga nakakubwira bita andi. Bakora animateri Rero yisumbuye nakase noneho ndabasanga n'abanyeshuri narimo mwigisha ngo ufite inzara nziza, udusatsi ngo ujye usa musange mu biro byanjye ngo tuganire, hari ikintu nshaka kukubwira. Animateri dufite, oya genda ibyo ngibyo, undi wowe uri umunyeshuri, ngibyo n'ibyagira n'umuntu. Iki kibazo muza kukigaho. Uretse kugenda bwiza. Yawe sha animateri, uyu nguyu wagira ngo ni murumuna wawe, wagira ngo ni mu kigo musigaye mufitanye n'utubanga. Ngo ngiki yakubwiye? Tw'ukuntu ngana mu uyu animateri ni bene wanyu, ni murumuna wawe, uko ari umunyeshuri ukaba umuyobozi genda. None bane bazakwirukana. Ibyo nta kibazo gifite mu kigo, ariko hari ikirego na kimwe urumva se ku bayobozi bakuru ngo nitwara neza Ni cyane. umunyeshuri. Komereza ugende. Duwaye nawe amenye ngo uko utereta ngo Tugende, tugende. utereta ano nawe uri kwisuzugura pe. Tugende mu nama sha, ariko ubwize ukuri uzatuma abanyeshuri bari gucishamo bazakora imboga mu menyo. Hari ingendo nigire mu nama master, uriya mu master na w'iki kigo nawe ni ufite imyanzuro ihamye. Uzatuma abanyeshuri bari gucishamo bazakora imboga mu menyo. Hari ingendo.